Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Umuvandimwe arabaza ku kibazo cya dread. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Ubusanzwe Uislamu kubijyanye n'umusatsi ntago bwigeze bushyiraho ibwiriza ryo kogosha cyangwa kuwutereka, ariko Uislamu hari aho bwagiye bugena mu bice by'umwihariko mu masengesho nko muri hija, aho umuntu asabwa kutogosha cyangwa se agasabwa kogosha. Naho mu buzima busanzwe gutereka umusatsi no kogosha n'ubushake bw'umuntu. Ariko ahangaha hari andi mategeko n'amabwiriza Umuyisilamu agomba kureberamo n'izindi ndorerwamo n'inguni agomba kureberamo iki kibazo kurusha kuba umusatsi waba wemewe kuwukoresha icyo umuntu ashaka. Muri izo nguni ni inguni ibijyanye na tashabbuhu, kwisanisha no kwifata nk'abantu runaka. Ibi ngibi Uislamu bwaziririje ko umuntu yisanisha cyangwa se yitwara nk'abantu babi abari bo bose, baba ari ababangikanyamana cyangwa se abagizi ba nabi cyangwa se abandi mu bigomeka ku mategeko y'Imana. N'izi dread iyo tugiye kuzireba tuzisanga muri babandi badashobotse mu buzima bwa buri munsi, byaba ari mu bijyanye n'ikoresha ry'ibiyobyabwenge, byaba ari mu bijyanye n'icurangwa ry'imiziki n'ibyinwa ryawo, byaba ari mu bijyanye n'imico n'imyifatire, ntago bashobotse, nta nubwo Umuyisilamu yemerewe kwisanisha nabo. Hanyuma ikindi mu mabwiriza agenga umusatsi, intumwa y'Imana sallallahu alaihi wasallam muri hadithi ya Aisha radhiyallahu anha avuga ko intumwa y'Imana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam kana yu'jibuhu atayammunu fi tana'urihi wa tarajjulihi wa tuhurihi wa fi sha'nihi kulli. Ati intumwa y'Imana sallallahu alaihi wasallam yakundaga guhera iburyo, byaba ari kwambara inkweto cyangwa se gusokoza n'ibindi. Bityo muri sunna z'umusatsi kuwufite nuko agomba kuwitaho, nkuko mu yindi hadithi ivuga ngo man kana lahu sha'r falyukrimuhu, uzaba afite umusatsi muri mwe ajye awitaho. No mu kuwitaho ni ukuwusokoza n'ibindi. Izi dread iyo tuzirebye dusanga kuzisokoza bidashoboka. Bityo iyo ibintu cyangwa se ikintu cyemewe mu mpande zose, cyangwa se mu ruhande rumwe hakaba hari urundi ruhande kizira, icyo gihe Umuyisilamu arakirinda, by'umwihariko ko kugikora biza kumutera urujijo cyangwa se bigatera abamureba urujijo, byaba ari ukumwibazaho cyangwa se nawe ubwe rimwe na rimwe kwibaza ati ese ni halali cyangwa ni haramu, hanyuma nzikoresheje ndisanishije n'abantu runaka cyangwa se nisanishije. Ibyo ngibyo Umuyisilamu agomba kubyitaho no kubitekerezaho, by'umwihariko iyo ari imbonera mu bantu, nk'umunyeshuri ushaka ubumenyi cyangwa se umuyobozi w'abantu cyangwa se undi ureberwaho ubuzima bw'abantu, unafatirwaho urugero muri Islam. Hanyuma ikindi, ntago ari byo ko umuntu avuga ngo njyewe umugambi wanjye, ntago ari byiza ko umuntu avuga ngo njyewe umugambi wanjye, ahubwo Nyagasani Allah subhanahu wa ta'ala yaduhaye kwishyira aheza no kwirinda ibitera abantu kudushidikanyaho no kwirinda gushyira abantu mu byaha. Harimo n'amabwiriza arebana no kwirinda kwitandukanya n'abantu, ngo umuntu yigire udasa muri bagenzi be, keretse iyo ari ukwigira udasa mu gihe ari abanyabyaha we ari mu cyiza. Ariko kuba umuntu yaba ari kumwe n'abantu akimenyekanisha ku kintu runaka, byaba ari umwambaro, byaba ari imivugire, byaba ari ijwi aniga mu buryo runaka, ibyo ngibyo Uislamu bwarayibujije. Ni nk'uko nguko kuba yashyiraho umusatsi udafitwe n'abagenzi be, aho aba n'ababana nabo bakajya bavuga ngo wa wundi ufite urugero dread cyangwa se wa wundi ufite uruhara, mu gihe abana n'abantu bogosha cyangwa se mu buzima abaho ari ubuzima bwo kuringaniza ibijyanye n'umusatsi. Bityo Umuyisilamu ibyo ngibyo byose agomba kubireba, ntavuge ngo nge umugambi wawe, umugambi w'umuntu ubuzwe n'Imana, hanyuma twebwe mu bantu tukareba ibigaragara. Bityo umuntu aramutse ateretse dread hanyuma ntatangweho umugabo cyangwa se ngo afatwe nk'inyangamugayo, icyo gihe aba atamufashe ko nta cyaha bafite, kandi nawe aba yishyize mu bibazo byo Uislamu buziririza umuntu kwishyiramo igihe bitari ngombwa. Naho ziramutse zizwi ku bantu, ku nkozi z'ibyiza no ku bantu beza, aha ntacyo byaba bitwaye ko umuntu yahitamo kuzishyiramo cyangwa se akabyihorera. Wallahu ta'ala a'lam.